Yo disi, ubwo Asifi we yari yizeye ko aragera kwa mama wa Ashirafu bakaba bamwakira neza. Disi mubonye ukuntu bamwakiye nabi, ndetse bakamutuka, bakavuga ati: "Iyi nzererezi uyikuye hehe?" Ese ibi bintu namwe mwabibonye? Ese aka gahinda Asifi wari buze kuba yagakwiza hehe, ko tubonye ko mama Ashirafu yaragiye no kuba yamukubita? Ibi bintu biraza kuba byaherera he? Guys, reka ngusabe, niba ugeze hano ari ubwa mbere, ukande subscribe ndetse ufungure n'inzogera kugira ngo dukomeze kugenda twibanira gatanu kuri gatanu kuri filime yacu Igeno Series, tugenda turushaho kugenda dusobanukirwa akantu ku kandi, ibintu ari uburyohe gusa, hehe no kudasobanukirwa. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite? Mwabyiboneye neza, ubwo Asifiwe yari yagiye gusenga, Ashirafu yamuhamagaye, ubwo mama we yari amubwiye ati: "Ngaho uwo mukazana munzanire ndebe." Ashirafu byari byamushimishije cyane, ndetse mwumvise ukuntu yatelefonaga Asifiwe bimushimishije. Asifiwe ubwo yari yagiye gusenga aravuga ati: "Ntabwo ayo mahirwe nayitesha, ngomba kuza." Ariko yamubwiye ko afite ubwoba bwo kuba yagera hariya. Ariko se ibintu bibaye murabibonye, ubwo bari bageze iwabo kwa Ashirafu, bari bicaye, maze Ashirafu ahamagara mama we agira ngo aze amwereke umukazana we. Nibwo yahise aza, asuhuza Asifiwe maze aricara. Niko kubaza Ashirafu ati: "None uwo mukazana ari hehe?" Ati: "Se wamuhejeje hanze akaba atari yinjira?" Ati: "Kuki se utamwinjije ngazi?" Kandi ubwo umukazana yari ahari, yari yicaye aho ngaho, maze Ashirafu aramubwira ati: "Mama, umukazana se niwe ushaka kureba?" Ahita amubwira ati: "Umukazana wawe dore nguyu turi kumwe." Mwumvise ukuntu mama we yahise yisaza cyane, aravuga ati: "Umukazana uyu niwo nagutumye?" Ati: "Uyu niwe wari ushaka kunzanira iyi nzererezi?" Ati: "Se ubundi uyu nguyu ni uwahe?" Ati: "Umukafiri." Mbese yavuze ibintu byinshi bitandukanye bidahesheje agaciro Asifiwe. Ese ko twabonye ko yahise abasohora bwangu, akababwira ati: "Nimunsohokere mu nzu," maze ariko mwabonye ko Ashirafu yashakaga gutongana na mama we, arimo kuvuga ati: "Ngewe n'inzu nayisohokamo." Mwabonye ko mama Ashirafu yari ashaka no gukubita Asifiwe. Mwabonye ko rero bahise basohoka. Bakimara gusohoka, mama wa Ashirafu, bya bindi akunda kwikora, aravuga ati: "Umuhungu wa urambabaje." Nuko ahita yitura hasi, maze Ashirafu abura aho ajya n'aho areka, ahita aguma hamwe na mama we areba icyo abaye. Ariko ngira ngo ibi ngibi turabizi neza ko mama Ashirafu abyikora atari ibya nyabyo, apfa kwitura hasi nta n'icyo abaye kugira ngo abone ko umuhungu we yamugarukira akaba yakunda Rehema. Ese ibi bintu bizaba byagenda bite? Guys, kamushimire wowe wakomeje kubana natwe, musabe niba utari wakanda subscribe kugira ngo uyikande, ndetse ufungure inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe. Ibitekerezo byawe nabyo ni ingenzi, jya muri comment utwandikire, utubwire uko ibi bintu utekereza biruze kuba byagenda. Wibuka kugenda ukanze like ndetse na share. Ndabashimiye cyane, ciao ciao.